Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro tere ntambwe muhinzi ndiza nashidikanya ko ahuri ukomeje kumererwa neza. Na amasaha meza na amasaha y'ishuri tugiye kwigira hamwe ku bworozi bw'inkoko ariko kuri uyu munsi turigira ku ishuri nyirizina. Iryo shuri ryacu ni ikiraro. Aho turi kumwe n'abafasha myumvire ni mu karere ka Rusizi ni mu murenge wa Gihundwe. Tugiye kwigira hamwe ku bworozi bw'inkoko. Ubworozi bw'inkoko bwagakwiye gukorwa gute. Ariko cyane cyane turibanda kuri iri shuri rimariye icy'aborozi. Ese rifasha iki mu iterambere ry'ubworozi bw'inkoko? Ikiganiro cy'umunsi nicyo tujye kugarukaho. Ni tere intambwe muhinzi ngendi Eric Ajeje. Icyo usabwa we ni kimwe, ni ukwicarana agakayi n'agakaramu ndetse no kutava imbere ya televiziyo yawe. Tuguhaye ikaze. Bwana Gaspar, hano turi ku ishuri, ishuri ryo ku kiraro. Yego. Iri shuri lab kugira ngo iritekereze yaritekereje iza gukemura ikihe kibazo, kuki iri shuri mwabonye biri ngombwa? Iri shuri ry'aborozi mu kiraro ryatekerejwe nk'uburyo bwiyamamaza bworozi bushobora kugera kuri benshi kandi mu gihe gito, kandi ababuhuguriwemo bakabona ubumenyi bubafasha mu kunoza ubworozi bwabo, mbese bagakora ubworozi bwabo mu buryo babyarira inyungu. Rero nyuma yo kubona yuko benshi batangira ubworozi batazi uburyo babikora, batazi ibyo bagomba kwitondera, rimwe na rimwe bagahura n'ibihombo ntibamenye n'impamvu yabyo, ni ubwo buryo bwatekerejwe rero bwo gukora ubworozi, amahugurwa y'ubworozi bw'inkoko buri hamwe mu mashuri y'aborozi, niko tuyita. Ushobora kuba ari aborozi b'inka cyangwa se b'ingurube, ariko hano turi mu bworozi bw'inkoko. Ubu abangaba babiga ubworozi uko bukorwa, yego, bagakurikiza amabwiriza yose ajyanye n'ubworozi, ariko kandi bakabyiga banabikora. Ni muri ubwo buryo rero hatekerejwe gukoresha uburyo bw'ishuri ry'aborozi mu murima cyangwa se bita FFS. Yego. Ubundi ishuri ry'aborozi mu kiraro, yego, ritandukanye n'amashuri asanzwe. Ya yandi afite inkuta, akagira ikibaho bandikaho, akagira mwarimu imbere, abanyeshuri barabaho bategeza amatwi bagataha. Ahubwo iri shuri ni ishuri aho umuntu uririmo aba agira uruhare mu myigishirize. Nk'uko natangiye mbabwira, mu isesengura ry'ibibazo havamo ibisubizo bishoboka. Nyuma y'ibyo bisubizo harebwa n'iki dufite twakwifashisha. Ese aho nta bumenyi tudafite kugira ngo tugere ku ibisubizo? Aho ngaho niho watangiye kuya dukeneye kwiga amasomo aya n'aya. Uwatwigisha uko birinda indwara, uwatwigisha uko bategura neza igaburo ry'inkoko, ibyo bikaba ibyo biga n'ibyo biteguriye. Icyo ni kimwe. Ikindi ni ishuri aho umwarimu si wa muntu uhagaze hariya, ahubwo umwarimu ni rya tungo, ya nkoko ndetse na cya kiraro muri kumwe. Imyitwarire ya nkoko niyo iguha kumenya icyo ugomba gukora. Ni ukuvuga ngo inkoko niba itari kurya neza urabireba ugatangira kwibaza ni iki kiri gutuma itarya neza, ukayitegereza. Uko kwitegereza nibyo twita ikusanyamakuru. Ugomba kureba ese n'ibihe bibazo iyi nkoko ifite, ntiri kugenda neza, niyo bibazo ifite, ese ko nduzi iri gusinzira, ese iraruhutse, ese nta bindi bibazo ifite. Uko ikwigisha iguha ikwereka ibimenyetso nibyo bikwigisha, ukagenda noneho mu busesenguzi ukavuga ngo nkurikije uko ndi kuyibona ifite ibimenyetso by'uburwayi runaka, nkurikije uko ndi kuyibona ishobora kuba ifite igikomere ahantu, nkurikije uko ndi kuyibona ishobora kuba ifite ubushyuhe bwinshi cyangwa se hakonje. Ikiraro nkurikije uko umwuka urimo gishobora kuba isaso ryaramaze gusaza. Ibyo byose ni ishuri aho ibirimo nibyo biguha icyo wiga n'uko ugikora, noneho bikaguha gufata icyemezo. Ikindi kintu cy'ingenzi cyane kuri iri shuri ni icyo twise ikusanyamakuru. Yego. Ikusanyamakuru ni ukureba amakuru, ibibazo bigaragara, hanyuma hakaza kuza n'ikindi cy'amagerageza. Ubu habaho aho dukora amagerageza, bavuga ngo ese nkoresheje ibi biryo birimo yenda intungamubiri runaka, undi agakoresha ibingibi yenda asanzwe akoresha, yenda sondori cyangwa sondomayisi akurara ku isoko, kubera asanzwe bikora gutya, nanjye ko bavuga yuko bigomba gukorwa gutya, ibiryo nyabyo bikwiye kuba ari ibi, aho intungamubiri aho ngaho imikurire izaba imwe. Uko abikurikirana akabona ko imikurire itandukanye, ahita areba ni hehe imikurire iba myiza, ni hehe mbese imyororokere iba myiza. Ibyo bimuha gufata icyemezo ashingiye
kubushakashatsi yakoze umufasha myumvire mu ishuri ry'aborozi ni umushakashatsi ahuza ubushakashatsi n'iyamamaza bworozi ibyo abonye akoreye ubushakashatsi arabyamamaza aho ngaho rero ni ishuri ritandukanye ishuri ry'aborozi mu kiraro ritandukanye ishuri ryo mu ishuri risanzwe ni uguhuza ubushakashatsi bukozwe n'umuntu utari ngombwa ko yize za kaminuza ariko agakuramo ibisubizo bimuha gufata ibyemezo nk'ibyaho ndi wa kaminuza yagafashe kandi iryo shuri rikaba rikozwe mu buryo bworoshye biga babikora kuko tuvuga yuko ibyo ureba ibyo yumva urabyibagirwa ibyo ureba ubasha kubyibuka ariko none ibyo wakoze wikoreye ntushobora kubyibagirwa ahubwo ubigira ibyawe ugahora ubinoza Mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro tere intambwe muhinzi tukiri kubana kugeza kuri uyu munota turacyari mu ishuri kuri uyu munsi turi ku ishuri ryo ku kiraro tumenyereye ishuri ryo mu murima ariko kuri uyu munsi twaje mu ishuri ryo ku kiraro aho turi kwigira hamwe ku bworozi bw'inkoko turiga se bukorwa bute ni ibihe byo kwirindwa ni ayahe makosa aborozi dukwiye kwirinda turacyari kuganira niyo mpamvu tujya kuganira n'umworozi ni Angelique akaba ari umwe mu bitabiriye aya mahugurwa aradusobanurira neza itandukaniro ry'uko yabikoraga ndetse nuko yasanzwe byagakwiye kuba bikorwa ndetse anatubwira akamaro k'aya mahugurwa cyangwa siri shuri ikiganiro cyari tari intambwe muhinzi wawe icyo usabwa ni kimwe uko bimenyereye nuko utava imbere ya televiziyo yawe kugira ngo dukomeze twigire hamwe mbere na mbere ishuri mwe murifata gute nk'aborozi okay murakoze icya mbere iri shuri turifata nk'igisubizo cy'aborozi b'amatungo magufi ya cyane cyane inkoko kuko ryaje turikeneye twari twarabuze uko tubigenza ariko leta yadutekerereje neza iciye muri labu baraza baradufasha mu by'ukuri ni ishuri ryiza rizatanga igisubizo kirambye mu borozi b'inkoko yego ukurikije iri shuri se muhigira iki iri shuri turyigiramo navuga byose birumvikana icyo twigamo ni ubworozi ariko tukiga ubworozi bw'umwuga niko nabyita kuko ikigaragara nuko twororaga ariko atari iby'umwuga rero baduhereye hasi kuva inkoko yitwa umushwi kugeza igihe itangiye guterera amagi kuri uyu munsi bwo mugeze kuyihe kuri he somo isomo tugezemo twarangije iribanza ibyo bita demarrage ubwo demarrage tumenyereye demarrage y'ibinyabiziga demarrage ku bworozi bisobanuye bivuze iki ku bworozi bw'inkoko demarrage ku bworozi bw'inkoko bivuze kurera inkoko iki isa nkaho ikivuka niko nabyita iki igifite umunsi umwe ukayirera ukayigaburira ukayihereza ubushyuhe buyikwiriye ubukonje buringaniye ibyo nibyo bita demarrage ni nk'ikubitiro ni nk'ubu ubuzima bw'ibanze ku mushwi w'inkoko uravuze ati kuyirera kuyigaburira kuyiha amazi ubushyuhe inkoko mwe mwarazicishije imbeho yego niko nabyita kuko turi hano hantu turi mu gace gakunze guhura n'ubukonje bwinshi twakoraga izo demarrage ugasanga mu kiraro dushyizemo ubushyuhe bwinshi ntitumenye niba ari bwinshi ariko muri iri shuri twize kugereranya igipimo cy'ubushyuhe n'ibyo bipimo birahari tukamenya tuti igipimo cy'ubushyuhe kigomba kurenga 32 degere 32 z'ubushyuhe mu kiraro ariko twebwe bishoboke kuba byaranegeraga no muri 50 tutabizi mwarazokeje zikiri mu zigashyuha ukabona kugira ngo umenye ko zabonye ubushyuhe buhagije zarahungaga zikigira hirya imbabura zabaga zirimo zikigira hirya zaba zigiye hirya ukabona ukagabanya bwa bushyuhe ariko ukabugabanya n'ubundi nta gipimo kigaragaza ibyo urimo mu by'ukuri twize uburyo inkoko mushobora kuzitangira muri iyo demarrage ntizinapfe turacyari muri ya procedure yo kuzigaburira yego ariko uko zigenda zikura uko iminsi igenda yiyongera ikindi wenda nasubireyo inyuma gatoya tutakoraga ntabwo twazipimaga ku munzani ngo turebe eske zimaze kugira igihe kingana ibiro bingana gute hano twarize uburyo uyishyira ku munzani ukareba amagarama yiyongereyeho ukabona n'ukuntu wongera n'ingano y'ibiryo igenda yiyongera n'ingano y'amazi rero tugeze kuri icyo cyumweru cya gatatu turi kujya mu cya kane hanyuma
ibiryo bigenda byiyongera naho ngo tugeze twiga yego mukanya nabonye muri kuzihereza amazi kukijyanye no kuziha amazi mwabikoraga mute birakorwa bitese mwasanze ibyo mwabikoraga bwari buboneye mu byukuri ibintu byose byari bimeze gute ibintu byose ntago yego ntago twabikoraga nabi cyane ariko mu byukuri ntago byari biboneye nko kuvuze twazihaga amazi ariko ugasanga wenda amazi yiriwemo hari n'ikindi twize cy'isuku yo mu kiraro wasangaga zanduye aho mu binywero aho zinywera handuye ugakoramo n'amaboko gutya ugakoramo imyanda twasanze ari bibi ubu turafata ufata ikinywero kugira ngo ugabanye ya myanda ugasuka gutya udakozemo udakozemo kugira ngo iyo microbe ufite ku ntoki utayinjiza mu kiraro kwigira ku kiraro tumenyere hari abantu benshi basanzwe bigisha ubworozi bw'inkoko cyangwa n'andi masomo ariko ugasanga baricaye mu ishuri cyangwa muri sale runaka bakaganira ku bworozi nyine bakabigisha ariko mwebwe mwigira ku kiraro ibyo bintu hari itandukaniro ubwo ndahita nanabisanisha no kwitandukaniro iwawe aho mwororera biratandukanye cyane kuko muri hoteli cyangwa n'ahandi hose twaragendaga tukiga ukiga teori noneho kuzashyira mu bikorwa bikazaba bitakibaye hari n'ibyo wibagirwa ushobora kwibagirwa ushobora kugira gute ariko icyo wigiye ku kiraro ntago wakibagirwa kuko ukomeza gukurikirana ukareba bakakwereka bakakwete uriya mushwi uhindukize gutyo urebe niba ari muzima twize ibintu byinshi pe mu by'ukuri hari itandukaniro kwigira ku kiraro ndetse no kwigira mu masale cyangwa n'ahandi kuko ibyo wigiye hano ntago wabyibagirwa kuko uba washyize mu bikorwa ibyo barimo kukubwira yego uravuze ati ibyo wigiye hano ntiwabyibagirwa ariko ku ishuri twabibwirwaga nuko uci imbere y'ikizamini mwebwe ikigomba kubigaragaza ni umusaruro mu rugo kuri ubu ngubu bihagaze bite ikijyanye n'ubworozi bubumbwiye kuri umworozi munabimazemo igihe ariko n'amakosa mwajyaga wenda akorwa mu bworozi bite wenda no kuba mudafite ubumenyi buhagije kuri ubu ngubu ingaruka nziza ziragaragara mu bworozi bwanyu bihagaze gute cyane impinduka yo iragaragara kandi izanagaragara no mu gihe kirambye kuko byinshi twagiye twiga hano wasangaga benshi mu biraro byabo nta hantu bafite bakandagiramo kugira ngo mikorobe bayisige hanze ugasanga baje bose bakinjira mu kiraro cyawe utazi n'aho baturutse bakaza baturutse no mu bindi biraro bakazana indwara mu biraro byawe utazi n'ukuntu bimeze ikindi ni isuku twasanga dufite isuku ariko ukabona hari isuku iyindi idasanzwe ukaba wafata nk'isaso ikamara mu kiraro igihe kinini ugasanga ntumenye kureba eske bigenda bite kugira ngo mbashe guhindura ibyo byose ni ibintu twagiye twiga tugenda duhindura mu biraro byacu kandi bizatanga umusaruro ni nk'irihe kosa wabonye aborozi bakundaga gukora cyane ugeze aha ngaha biragutungura usanze kuko atari ko byagakwiye gukorwa ese mwasanze bikorwa bite mu by'ukuri amakosa yo ni menshi kuko n'abagenzi banjye bagiye babivuga ikosa rya mbere na mbere twakoraga ni mu nkingo yego inkoko zacu ntabwo zakingirwaga batweretse umumaro w'urukingo twari tuzi umumaro w'urukingo kugira ngo zirinde amatungo yacu guhura n'izo ndwara zihite zipfa ishobora guhura n'iyo ndwara ariko ikagira ubudahangarwa bwo guhangana nayo urukingo rero twebwe kubera ko dutuye muri Rusizi wagiraga gutya ntabwo nta nubwo twari tuzi amoko yazo twasanze harimo amoko ugasanga utumije urukingo urutumije i Kigali bakaruzana mu modoka wenda bakarufata ruri mu kabarafu kayo bagashyira ku kirahuri kandi bitemewe warutumye muri bisi Nyabugogo bararwohereje nka kuriya rumaze amasaha 8 mu nzira kandi ubundi urukingo ntirugomba kurenza isaha imwe mu nzira keretse ruri mu bintu byabyo byabugenewe nk'udufirigo dutoya twazo niko nabyita wenda ugasanga urukingo rukugezeho nijoro rurongera uraraye utarushyize muri firigo ni ukuvuga ngo ejo nujya gukingira uzaba nta kintu ukoze ibyo bintu byaduteye ibihombo byinshi ugasanga ufite inkoko nka 800
nyuma y'ukwezi kumwe ugasanga wapfushije nko kwijana na 50 zigapfa zidafite ubusobanuro bidafite ubusobanuro inkoko mu gitondo wabyo kugasanga hapfuye 5 ejo wajya kureba ugasanga hapfuye zingahe wanahamagara na veterinaire nawe yaza kureba akabura igisubizo kandi koko abantu bajya bavuga ku bworozi bw'inkoko ngo n'ubworozi bugoye n'ubworozi bugira igihombo cyane nibyo koko cyangwa byari uko guturuka ku bumenyi buke inkoko ubundi n'ubworozi bugoye bishobora zipfa byoroshye inkoko kugira ngo bibe ubworozi bugoye nuko twabukoraga tuta nta bumenyi bwabyo dufite ntago ari ubworozi bugoye bikurikije nibyo maze kwiga ni ukuvuga ngo hano muri demarage twa dufite inkoko 284 kuzinyama hapfuyemo ebyiri gusa kandi nazo impamvu zapfuye nuko zaje zitameze neza kugeza aya masaha ari na bagenzi banjye yakubwiraga ko inkeya zabaga ari nka 40 cyangwa 50 zimaze gupfa urumva ubwo bumenyi bukeya nibwo bwatumaga ibintu bitagenda neza dugira ibihombo benshi bakanabivamo urumva hari n'igihe umuntu abona ufite ikiraro nk'uko nguko akavuga ati ah inkoko zirunguka amagi umuntu arayagurisha akunguka atazi uko bikurikirana n'ukuntu bigenda akubaka agapfa korora gutya gusa ariko yazageramo bikamubera igihombo kubera ko nta kintu na kimwe yarazi Fiti mukunzi wa Tere Intambwe muhinzi tukiri kubana turacyari kwigira hamwe kuri uyu munsi twigiraga hamwe ku bworozi bw'inkoko ariko twari kumwe n'abafashamyumvire aho bari ku ishuri akaba ari ishuri ryo ku kiraro biga hamwe neza bagakurikirana umunsi ku munsi ubuzima bw'inkoko amakosa bakoraga bakabasha kuyakosora ariko kandi gahunda ni gahunda ya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ariko ifite n'abafatanyabikorwa niyo mpamvu tujye kuganira na Myambi Celeste akaba ari umukozi wa Enabel Enabel akaba ari abafatanyabikorwa ba Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi aho bafatanya muri iki gikorwa ndetse bikaba bica mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB Enabel ni ikigo cy'abirigi gishinzwe iterambere Enabel iri gushyira mu bikorwa uno mushinga ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi n'ibigo bishamikiye kuri Minisiteri by'umwihariko ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi magambo magufi yitwa RAB yego rero uno mushinga ufite ibikorwa bitandukanye by'ingenzi uzakora mu guteza imbere ubworozi bw'inkoko n'ingurube n'ibiryo by'amatungo yego muri ibyo bikorwa bitandukanye ukurikije inyigo yizwe kureba imbogamizi ziri mu bworozi bw'inkoko n'ingurube by'umwihariko haje kugaragara ko hakeneye ubumenyi aborozi ari korora inkoko n'ingurube kinyamwuga hari ubumenyi bw'ibanze bakeneye hari gahunda y'amahugurwa ashingira ku byo aborozi bakora ari byo bita farmer feed schools mu ndimi zo hanze nk'uko mwabibonye rero aborozi barimo kwigishwa mu bintu bw'ibanze mu nkoko acya umunsi wa mbere yakiye umushwi ibyo asaba kwibandaho yaba ari uburyo bwo gutegura ibikoresho byo kuriramo no kunyweramo no ibindi bijyanye no isuku n'isaso yaho inkoko zawo ziri gahunda zo gukingira ibiryo ibyabugenewe byo kugaburira bitewe n'urwego inkoko igezemo igikuriro igezemo n'ingano ya ibiryo gahunda zo kurwanya indwara nibyo barimo guhugurwa kugira ngo nabo bashobore kuba bafite ubumenyi bw'ibanze hanyuma nka Enabel kubera iki mwahisemo kuza muri iki cyiciro cyane cyane gufasha aborozi b'inkoko n'ingurube cyane cyane ubwo turi kuganira hano ku nkoko kubera iki mwahisemo kuza gufasha mu bworozi bw'inkoko yego uno mushinga uretse ikibazo
cy'ubumenyi ubumenyingiro niko nabyita kuko bari kwigisha ibintu bitewe n'ibyo bakora ikindi kibazo cy'ingenzi urimo gukoraho ni kubona icyororo cyizewe cy'ingurube n'inkoko yego ku cyororo cy'inkoko zabize amagi n'izinyama uno mushinga uri gufasha abikorera bari bakora n'ubundi iby'amaturagiro bazakora n'umushinga mu buryo bwo kugira ngo bashobore gukemura ikibazo baba bafite yaba ibikoresho cyangwa se n'ibindi kugira ngo bashobore kuba bafite ubushobozi bwo gutanga imishwi yabugenewe ihagije mu gihugu uko nabivuze hari ubumenyi bw'ibanze imirire icyororo ubuzima bw'amatungo ikindi no gushyira ku murongo cyangwa se gutunganya ibikomoka ku ngurube no ku nkoko yaba inyama n'amagi yego uno mushinga uzakorana n'abikorera n'ubundi bari basanzwe batunganya inyama se cyangwa se amagi kuba ku bushobozi bwabo yaba ari ibikoresho byabugenewe bikenewe kimwe n'ubumenyi hanyuma amabagiro ari hano mu gihugu yaba ingurube nayo gushyiraho gahunda ihamye y'uburyo yaramubagira uko yizewe ibikoresho bikenewe ubumenyi bukenewe ibi byose urebye ni ugutangirira hirya ku mworozi kugera hano kuri final product yego ya ni value chain yose turi kuganira ku bworozi bw'inkoko aho turi mu ishuri ariko akaba ari ishuri ryo ku kiraro aho abafasha myumvire bari kwigira hamwe ku buryo bwo korora neza kijyambere inkoko akaba ari gahunda badakora bonyine ni gahunda irimo ministeri y'ubuhinzi ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB ikiganiro cyo kiracyaritera intambwe muhinzi nk'uko bimenyereye icy'ubusabwa ni kimwe no kutava imbere ya televiziyo yaba televiziyo y'u Rwanda dukomeze tubane dusoza rero ni iki musaba aborozi cyangwa se ubutumwa mu bagenera yaba ari aba bari kwigira hano b'abanyeshuri kuri ubu ngubu ndetse n'abandi bashobora kuba bari mu ngo cyangwa aho bakorera ubwo bworozi bwabo nka RAB ni iki mubasaba murakoze cyane ababo icyo tabasaba cya mbere ni uko ubumenyi babonye mu aya mahugurwa batabugumana ubwabo ahubwo babusangiza abandi ariko tukanabasaba kubwifashisha kubukurikiza kugira ngo noneho bwa bworozi bakoraga bahuzagurika babukora mu buryo budatunganye butuma bagwa mu bihombo bw'ubworozi bubyara inyungu kuri bo kuko uko bunguka niko bagirira akamaro igihugu kuko ubukungu bw'igihugu burazamuka hanyuma kandi bwa bumenyi babukwize no mu bandi kuko ubu turabasaba ko bagenda bagashinga amatsinda bamaze bamwe gutoranya n'abo bazahugura n'amashuri bazakoreraho ndavuga ibiraro aho ngaho turasaba ngo bagende babikore koko tugasaba n'aborozi basanzwe kwitabira kujya mu ayo mashuri kugira ngo bwa bumenyi aba bagiye kubagezaho nabo babugire nibabugira bavugurure ubworozi mbese bakora ubworozi kinyamwuga nubwo baba bari ku rwego rutoya ariko babikore kinyamwuga umukunzi wa televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko umukunzi w'ikiganiro tele ntambwe muhinzi twabanye kuva kuri uyu munota wa mbere kugera amasaha ntabwo nasoza ntagushimiye nizera ntashidikanya ko ikiganiro cy'umunsi cyaringira akamaro kuri uyu munsi twaganiriye ku ishuri ryo mu kiraro twigiye hamwe ku bworozi bw'inkoko aho bari mu karere ka Rusizi rero ntabwo nari gusoza ntagutembereje ako karere niyo mpamvu twaje hano kugira ngo dukwereke bimwe mu byiza nyaburanga bigize aka karere harimo n'amazi nk'uko mubibona n'imisozi myiza ikiganiro cy'umunsi nicyo twagarutseho reka ngushimire aho twabanye naho ubutaha komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo y'u Rwanda twebwe reka tubanze twumve ku bwiza bwa Rusizi naho ubutaha